Iyi ni inkuru ibabaje cyane, iyi ni inkuru idashimishije cyane mu by'ukuri, ibabaje, irimo agahinda, irimo umubabaro. Iyi nkuru tubazaniye ni iya wa muhanzi witwa Vestina, wamamaye ari kumwe na murumuna we, umwe yitwa Vestina undi ari Dorcas. Murabizi ko Vestina mu minsi yashize, mu mezi atambutse, yaje gusabwa akarambagizwa, ndetse akaza kugeraho anakora ubukwe n'uyu mugabo witwa Idrissa Atara. Ariko amakuru akomeza gucicikana yuko umugabo wamushatse ndetse wo mu kiriya gihugu Ibrahim Traoré ayoboye, ari passe bamuhaye. Ni passe yahawe na musaza we cyangwa se manager we wamukurikiranaga muri ibintu bya muzika, ari wo Me Irene. Amakuru yasohotse rero ni amakuru adashimishije, kandi ayo makuru niwe wayisohoreye ku giti cye, ayashyira ku rubuga rwa Instagram, agaragaza ko atabanye n'umugabo we neza, agaragaza ko agiye kumucika akamusiga mu rugo wenyine. Mbese mu kinyarwanda, mu mvuga kinyarwanda babyita kwiyahura, bavuga ko yahukanye, bavuga ko yahukanye. Ubwo rero urumva ko ni amakuru ababaje, ni amakuru adashimishije. Abanyarwanda barimo baribaza ati ese ingo z'iki gihe ziri kumera gute muri aba bana? Abandi bati yashatse akiri umwana mutoya, imyaka yari afite ntabwo ari iyo gushaka. Abandi bati umugabo yashatse ni umusaza, ngo umugabo we yamurushaga imyaka 22. Mbese ukumva ko ari ibintu bidafite ishusho kandi bidafadika. Ariko urumva byo benshi barababaye, benshi barababaye. Kandi ikigaragara cyo uyu mwana twabonaga ari umwana ushaka kubaka urugo.